turi gutwika zabona ko twahinduye na rero nayo bayitegure cyane bazigama mega menshi yo kujya bareba turaje gutwika nayo ndabona ubu vita ariko babagushyira kuri kamera bakurebe kandi ka bakobwa bakunda ikiro sto abo ni abantu baba ni washanditse abo bantu rero na abantu baba barimo abantu bakunda ubwana urumva bakunda umuntu amatike yatangiye kugurishwa ari umuntu umwe nganzane naka agatabo kamatike tunayabereke ikuntu ameze yego amatike twasanga hano mu mugi kuri amikusi amikusi hari shop y'inkweto iri ku ruhande kuri la flow ya kabiri bita modern store kongeye kuramutsa nshuti bakunzi ba Iris Rwanda TV aho muri hirya no hino mu gihugu amahoro y'Imana nabane namwe yabamwe bwe mwakunze filimi kiro cy'urukundo akaba akunze Darkness of Christmas Silent Killer isano y'ibihe ndetse na filime cyashya mu gihe gutangira kubona mu minsi iri imbere yiswe Our Heaven ni filime irimo navuga ngo abasore babiri abakobwa babiri barangije kaminuza bigana bikarangira umwe afashe icyemezo abakobwa babiri bahitamo kwibanana n'abasore babiri badasubiye mu miryango y'iwabo kuko ahantu bavuka hari habi cyane ni mu cyaro ni filime nziza ndayibakumbuzuye musimukire kuri Iris Rwanda muzayirebe bizasohoka kuri uyu wa kabiri ikiro cy'urukundo season ya gatatu yo turugeze kure izasohoka kwa mbere tariki bavuga esheshatu bavuga tariki ya gatandatu tariki ya gatandatu n'ubwiki gatandatu tariki ya gatandatu ndamubwiye esheshatu maybe biterwa nuko umuntu avugamo aruvuga esheshatu ya gatandatu there is no problem nta kibazo Umuhanzi ndetse kumana kuri mwanga shesha tuzu kwa gatanu ubwo nabonye izuba ubona umukiga cyangwa oya byo bintu ubundi umuntu yirinda kujya kure ya hejuru cyane ahubwo akamenya ibyazi already kuko pronunciation iba yumvikanye icyo ashaka kuvuga umuntu aba yacyumvishe Alright ninjiye muri River Site ni hamwe mu hantu heza ushobora gutemberera ukagubwa neza ukafatira agacupa ukafatira amasaha yo kuruhuka ibitanda byiza ukakorera ubukwe ubukwe butaziva mu mateka y'ubuzima bwawe kuko na ahantu heza cyane ikindi ni nk'ibirometero bibiri uturutse mu mujyi rwagati wa Musanze werekeza ku muhanda kambari nangiye kuvuga ikigo cy'amashuri ariko nangiye kwamamaza werekeza mu gahunga ni buryo bwawe werekeza mu gahunga wanyuze ku muhanda wo kuri Inage Radio mo hagati ubwo nuko nguko niho usohorera hitwa River Site nakiriye umwe mu bantu bahakora nk'umuyobozi waho muraho neza muraho jado makuri y'imizi ni fresh kabisa hakuri itonda ya ni bisanzwe ni bisanzwe iyo byabaye ngombwa ariko n'umuntu kwitonda babishyize ku ruhande cyangwa ni imbere ya kamera oya ntabwo ari imbere ya kamera inyuma ya kamera mboye inyuma ya kamera na hantu uku nguku tu ubusa ari imbere ya kamera n'inyuma ya kamera aho witonda cyane ni he mbo nago kamera yampindura karakteri yanjye byose biba bimeze kimwe na nyuma ya kamera ni gutya umusore umupapa cyangwa umusaza Shano umusore n'umusore w'umusaza ubwo n'umuhungu oya n'umusore w'umusaza abasore batinze gushaka babita bani kinyarwanda gisigaye cyarashe n'abahungu nako yabivuga kubera nawe niwe eh nawe n'umusore turaza yego ndu umusore I'm married eh mukwambere very sorry because ikosa rikomeye but I have it azakora mariage ngo mukwambere yari ahise mu mfuka ubwire ibi rero ubwo barabikura oya arabikura bese urumva mutamuteranije n'umukunzi we nashakaga kubigaragaza ku Rwanda just because mbizi mwari mu mese ko wagira ngo igiye guterera ivi kamera mane ago byoroshye ahangaho birasobanutse aha tanyura twibwira amazina yombi tubwiye n'icyo ukoramo hano abantu basobanukirwe neza noneho abantu tugiye kuganira ngo ni bantu ki na sante sana njyewe nitwa Sano Fidele hano njye nabwo nkoramo ahubwo ni event twateguriyemo hano kuri River Site
partner wanje cyangwa se uwo dufatanije iki gikorwa bamwita Olivier ni nawe ukorera hano ni umusore mugenzi wanje w'inshuti yanjye kabisa dusanzwe dutegurana ama event atandukanye naho gukoreramo hano nuko ariho hantu twaproposeje gukorera kino kintu bitewe n'ingano yaho n'abantu twaproposeje gutegura kuzazamo hano ukuntu bangana Okay. Afide, turaza kukugarukaho mu mwanya mutoya reka twakene na mugenzi wawe bakwita ndi. Yes, murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Naftari niyo turinze. Nyabona turutse muri company teri nto ikomeye cyane. Maze imyaka myinshi ikora yitwa Penda Africa Smart Services. Cyo ni ikigo gifasha abantu kujya kwiga cyangwa kwivuza mu mahanga. Twashatse gukorana bya hafi nabo bavandimwe kuko company idakoranye n'abandi ntago ihaguka cyangwa se ngo ibe yamenyekana mu Rwanda umpuzamahanga nk'uko abantu babo babyifuza. Ya murakoze. Oti twashatse gukorana n'aba ngaba kugira ngo twaguke musanzwe mwaragutse River Site isanzwe nze yaragutse Fide igitekerezo cyo gutegura iki gikorwa cyavuye kuki afete hari amasel and disco twavuze igikorwa tubisubiramo ariko nago bazi igikorwa cyari ni silent disco twateguriye mohano izahaba ku itariki ya gatatu z'ukwa 12 azaba ari kuwa gatanu y'inguyu ugiye kuza impamvu nyamukuru y'icyo gikorwa impamvu twabiteguye of course durashaka gupromoting aba DJs b'Musanze ari nayo mpamvu twahisemo aba DJ kuri afishe barahari ni bangaye b'Musanze bazaperforma ari aba DJ bose na aba DJs bane harimo n'umu MC umwe gusa aba DJs batatu na b'Musanze twifuje gukora gender balance tuzanamo n'umukobwa ari we DJ cyusa ariko yavuye I Kigali kubera ko aba DJ b'abakobwa I Musanze na bibura niyo mpamvu twifashishije uwo muntu nawe ubizi cyane na namushimira kabisa kuba yaritabiriye ubutumire bwacu harimo DJ Lee nubinahe Musanze baramuzi ni umupeto uri kuzamuka ariko abantu uri tayari DJ Young we afite experience even na DJ Biggie bafite collaboration nziza na DJ Cyusa nawe uzava I Kigali nawe ni umuntu umeze neza kabisa muri uwo murimo we hamwe na MC Pato kugira ngo azabashe kwa fording abo ba DJs kwari bane ya na ba DJ twari duherukanye mu minsi ishize DJ Young DJ Big DJ Cyusa n'ubundi twari duherukanye muri Musanze Creative kona mu minsi ishize mu bitaramo byari byahateguwe bya disco sound party Musanze uyu munsi wa none muzanye DJ Cyusa ese koko dukurikije ubunararibonye bwe na experience afite twizere ko ari ikintu bantu ba DJ b'Musanze bashaka kumukira kuri DJ Cyusa of course birumvikana gusa hari ikintu abantu benshi bataramenya aba DJ b'Musanze barashoboye cyane ndatekereza ko kandi nta kirori kiba gisa n'ikindi bira birori byo kuri Creative Corner twagiyemo byabaye successful kabisa aba DJ kudesha po kuri bo niyo mpamvu twifuje kubazana kubera ko barabikoze dufatana DJ Cyusa kugira ngo aze ari innovation kuri bo kugira ngo bakomeze umwe yigire ku wundi ndumva rero nta kabuza bazamwigiraho ibintu byinshi nawe azabigiraho kubera ko bose bari mu mwuga umwe kandi gukora neza ni ukwigira ku wundi mugenzi wawe hari ubwo bibaho DJ Cyusa ndi kuyageza kumuhamagara ntabwo nimero ye iracyari composer turaza kuvana tukiri mu kiganiro Cyusa ni inshuti yanjye mu buzima busanzwe nyuma y'akazi hari ubwo bibaho mugatumira ba DJ nka kuriya ugasanga barabatengushe kuri finali kandi mwashizemo n'umuntu umwe w'I Kigali byarabaye muri Musanze Creative kona muri kino gitaramo cyari cyateguwe na bamuyoboke twiteze DJ Sonia ngo ari buze kuri stage ndabigeza saa tatu bambwira ngo ari buze saa yine tirinda dutatu tamubonye mufite icyizere cy'iki ko Cyusa atazabatenguha DJ Cyusa ndatekereza ko kugeza kuri uyu munota uko kudesova nago kurabaho kubera ko
ibyo yadusabye twarabimuhaye kuri iyo tariki timetable yiwe ni twebwe turiho ndatekereza ko umu DJ ashobora kuvuga ko azaza kugukorera ibintu akajya no kuri afisha yawe mukayisohora nago ibyo bintu yabikora ndatekereza ko ibyo bintu bitazaba kandi nama video araza gusohoka muri iyi minsi ari kuvuga kuri icyo kintu atumira nabantu kubera ko bazaza muri icyo gitaramo yes ni gitaramo kizaba tariki 6 ni kuri wa gatanu tubararikiye kuzaza ku kibamo mukabyina abantu bakenjoye nkamwe muri kutureba katugaruke kumufatanya bikorwa nuruhe ruhari rwanyu muri iki gikorwa nakoze cyane no kuvuga ngo ngapenda Africa Smart Services twahisemo gukorana n'abavandimwe hano kuko event cyangwa se ibintu bitandukanye urumva ko ugiye kure wasanga nawe bihure na international education dukora cyangwa se medical care traveling cyangwa kujya kwivuza mu mahanga ariko ugiye kure twebwe dufite abakiriya hano benshi atandukanye impande zose hari abo bantu bakunda kwenjoyinga cyangwa se cyo nakwita show muri iyi minsi mu mvugo zigezweho hari abantu bakunda gusenga aho usanga tuhajya kugira ngo tube twabavana twabereka ko turi kumwe nabo impande zose muri make niko nabisobanura hari ama companies menshi atandukanye atumva iki gikorwa cyo kuba wakora advertising binyuze mu bitaramo binyuze mu bahanzi binyuze mu buryo butandukanye wababwira iki kuba mwebwe mwarafashe iyamira mukava muti reka dufatanye n'aba bantu bari gutegura disco silent party muri Musanze River Site ya murakoze cyane abo bantu benshi barari cyane akino bamenya ni kimwe nuko batwigiraho pe nabivuga gutyo kuko biragaragara abakira benshi nyamara babasanga nga muri zo event ayo mapati bajyamo usanga bavana umusaruro ukomeye cyane nkuko bigenda bigaragara mu bintu twebwe tujya dukora as Pend Africa Smart Services si mu Rwanda gusa kuko no hanze yawo turabikora kandi bigatanga umusaruro mwiza cyane Pend Africa mufite icyicaro hehe se Musanze office yanyiherereye hehe umuntu akeneye kubasanga mukora kuva kwa kane kweza kwa kangahe kugira ngo umuntu asobanukirwe neza naho mukorera murakoze cyane Pend Africa Smart Services nkuko nabivuga iyo uvuga Pend Africa iyo ni izina cyangwa se kunda Africa Smart Services ni service noze abakiriya bose bishimira dutanga niyo mpamvu kiyongereyeho dufite office abyiri mu gihugu cy'u Rwanda na head office cyangwa se headquarter iri Kimironko ku nyubako ya Promise House cyangwa se inzu KSB Bank ikoreraho hafi na gare cyangwa se Musanze office ni branch irereye hano mu mujyi hagati hafi n'inyubako ya restaurant yitwa Isange BF Food and Beverage hano imbere gato ya career ku muhanda ujya kure katureko iherereye hafi na career hafi na career ku muhanda ujya yes tukaba dufite office nyinshi cyane rero mu Rwanda ndetse no hanze Uganda dufite office Kampala ndetse na Tanzania Dar es Salaam aho hose wadisanga muri make umuntu keneye Pend Africa muri Musanze ni nagane hafi na career azababona kuri office yanyu yes hanyuma no kumbuga nkoranyambaga IG Facebook Twitter byose wasanga wanditsemo Pend Africa Smart Services uhita ubona ibintu byacu ibikorwa byacu abantu benshi nabashishikariza kuba bakoresha izo mbuga nkoranyambaga kanigarukiye kuri wa muhungu wacu maze gukura anyway ufite ubwanwa bwiza asante sana nawe ndabona ubu ufite ariko babagushyiraho kuri kamera bakurebe kandi ka bakobwa bakunda ikiroso abo ni abantu babo ni washanditse abo bantu rero na abantu baba barimo abantu bakunda ubwana urumva bakunda umuntu hari ikintu nk'abakobwa bakunda umusore utari inzobe w'igikara muremure w'imibiri yombi umusore muze ninde ubwo naftari Fidele nafata uko narinde aguyemo nese Fidele urumva kamba ataryaba niba bayambara abatipe Fidele kureba ibintu bindiho akaba ari byo uvuga zose kabisa izo Fidele akatwigarukiye kuri iki kintu n'undi ufite girlfriend Shaibyo bintu se ibyo bintu rero ndumva atari none ngara doko tuziranye waretse nkaza kubikubwira ku Rwanda urashaka kumbanira rango banchireho umuje muri so busy nzagera gutya kwa gatanu no kubyinana n'icyo kitabishira ha wazaba ari uwo nguwo rero uzahita teravi azaba ari mu gitaramo irumvikana nizere ko uzaba utari udagaze kumare muzaba uri kubyina
usanga abantu bateguye igitaramo bo batari kukenjoying. Oya tuzakenjoying bira bintu bifite abantu bazaba babishinzwe ku muryango hehe hose gucekinga ibintu byose bizaba bifite organization yabyo. Na cyambuza kwibyinira rero nje. Igitaramo muyoboke jo ndi yateguye Musanze yafatanyije na Decent Entertainment cyasize yitweretse ishusha Musanze muri showbiz kuko cyaritabiriwe. Ku rwego ntatekerezaga n'abandi bantu bose batatekerezaga kuko demand bakoze exclusive yacyo kuba gitanye kuzagisoje mu byukuri twizere ko abantu bari hirya no hino batandukanye hari abantu bavaga I Kigali bakaza kwenjoying iki gitaramo twizere ko na hano muri River Site hazaba huzuye abantu bazaba bakubitse buzu ari benshi nize imbaraga mu gushama muri advertising kugira ngo abantu buri wese amenye ko Musanze kwa gatanu ari show ya danje hazaba hahiye kiriya gitaramo bateguye hariya kuri Image Corner cyabaye successful kubera ko abantu bi Musanze basigaye bakunda ama silent disco n'ibirori muri rusange nabashimira cyane even n'abanyarwanda muri rusange kubera ko twari tumaze iminsi nyine turi mu ma lockdown ibintu by'ibirori rwose biri hasi ariko twagarutse muri modu yabyo impamvu ahantu bashobora kuza twakoze marketing cyane tubifashijwemo n'abavandimwe baba sponsor nk'ubu ngubu iki gitaramo cyacu kiri hari kuri ecrage ya mumuye kiri gucaho ku ma website atandukanye ku ma Instagram y'aba DJs bose bari supposed kugishyiraho kubera ko nabona abantu babo bazaza bagomba kuza urumva ni ngombwa dufite icyizere cyane kubera ko abantu bimusanze batweretse icyizere cyuko basigaye bakunda ibi bintu bazaza kabisa ni gute mwatekereje MC Pato numwe mu bantu bakora ndakeka ni kuri Sarusi Muhanga Pito ihuye yes ihuye Musanze tafite abaye MC benshi batandukanye ntagiye kuvuga amazina kuki mwatekereje MC Pato kumukura ihuye kandi dufite abantu hani Musanze bashobora kuba ba performing icyo gikorwa MC Pato nawe ni umuntu one of the best MCs bameze neza nago mvuze ko twamukompanye nabi Musanze ariko umwe MC twifuje gukoresha wi Musanze kuri iyo tariki yari afite akazi niyo mpamvu twifuje gufata MC Pato kubera ko nawe akorana n'uwo ngo twe twifuje kandi babasha guhuza abo ba DJs bose bagafitinga muri systeme bakoreramo niyo mpamvu twamufashe tukamushyira kuri post nawe agomba kwatendinga abatazi MC Pato mbabwiye ko numwe mu ba DJs beza dufite muri mu ba MC beza dufite muri iki gihugu kwongera DJ cyusa no DJ z'umukobwa mwiza araherutse mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo waremenye ko avuye muri Kongo yes mu minsi ije twari kumwe muri Kongo uyu munsi wa none kwa gatanu tuzaba turi kumwe muri Musanze aho uri hose waba uri Rubavu waba uri Kigali basebona abanyabo muno kwa mukungu paka ntibyemewe nange kuvuga ngo abayagane muzakomeho namwe muze ariko tubaramutse basebona abanyabo tubagaranyo mumanyi muje kadusenga imana izafungura imipaka baje right Fide garuka kubandi bafatanya bikorwa dufite uretse Pan-Africa na River Site nkumfatanya bikorwa mukuru nkani gitaramo kizabera wenda nk'umuntu utazi River Site ni akabari gafitemo amashamble kakagiramo jardin ibera mu bukwe kagiramo guest house yes ngaruka no kandi bafatanya bikorwa urakoze cyane duhereye kuri icyo waruvuze River Site ugereranije ni nk'ibirometero bibiri uva mu mujyi wa Musanze ujya nk'uko bivuze ku muhanda werekeza mu gahunga Na hantu heza cyane na habifite ubusitani bwiza ushobora guteguramo ama event atandukanye ubukwe ibindi bintu byose byiza birahari hari ama guest house hari ama lodge ameze neza na twashishikariza abantu kabisa kuzajya bahagana uko na hantu heza Pan-Africa umuvandimwe na Futari yivuzeho cyane ariko hari ikindi kintu ndi bubivugeho kimwe cyonyine ubundi usanga aba agent benshi ubu ngubu ku bantu bakora serivisi nk'izo Pan-Africa ikora bashakira abantu amashuri yo hanze international education bakora ama booking y'amatike y'indege
ikintu cyiza nababoneye nabamenyeho iyo ugiye gushaka visa hanze y'igihugu cy'u Rwanda bo baraguhostinga baba bafite umuntu aho ngaho ugiye akaza akaguhostinga kuri airport akakujyana mu ma hostel yabo baba yafite akagukurikirana until process irangiye narabibishimiye rero numva nishimiye no gukorana nabo ebana bampaye na business card yabo ahubwo sinzi impamvu nawe batakwakije ushobora kuba wagasubiranye nge nsanzwe mbazi ngo ba international education ni medical traveling cause guiding commercial service airline ticket naraka ejo nzagenda nzagibuka hari abantu rero Musanze batari bazi ko hari aba agent bakata amatike y'indege Musanze bangaya amafaranga yabo tuzayasangira urumva ni sawa cyane urumva abo bantu tuzaba turi kumwe nabo muri iyi silent disco ari ibintu byiza cyane kabisa tunabashimira abandi bantu dufite na abantu ba Tom Transfer bakorera hano kuri etage cyacu ikigo gitwara abagenzi nabo bantu bazatugeza hano ewanu umunsi bazaba dukubisa amodoka turyoshye tumeze neza kwa gatanu bakorera en face ya Equity etage ibamo Milano yego naruna hari ibyapa uhita ubibona nibo bafite parking hariye imodoka ziba zirimo kabisa kandi baguhereza imodoka nta kibazo yubishaka baguha umushoferi nabantu beza nabo tuzaba turi kumwe nk'abatera nkunga bifuje gufatanya natwe muri iki gikorwa cyo kwa gatanu ndabashimira cyane nabo hari abandi bantu dufite ari nabo batera nkunga kabisa mvuga bameze neza ari company ya construction activities n'ama civil works cyangwa se bakora ibintu bijyanye n'ubwubatsi n'ubishaka arakubakira ama autobatire bayagushakira ama valuation n'ama expertise ni company bita SH Reliable Company nimero mwababonaho abo bantu kubera ko bafite office hano kwa Gasore ni Kigali ni 0788 2470. Abo bantu nabo tuzaba turi kumwe nabo hano muri silent disco uvuze ngo tuzubaka urumva VIP zaba irimo abantu benshi kurusha ahantu hasanzwe alright Fide wenda twibanze ku gitaramo cyane kandi nacyo kitugenza kwa ngo tuganire ubundi showbiz ya Musanze reka mpere kuri mugenzi wawe Naftari showbiz ya Musanze niwe imaze mu gihe kinini uyibona ute yes murakoze cyane ndabushimiye ku kibazo cyiza mumbajije kugira ngo ibijyanye na showbiz ya Musanze mbere abantu ntago babyumvaga babonaga ari ibintu bisanzwe bakumva barasupportinga Kigali supportinga Gisenyi cyane cyane ariko ugasanga ni bibanda Musanze ariko ibintu bijyanye na showbiz cyangwa se entertainment muri iyi minsi urabona ko Musanze iri up irazamuka uko bwije n'uko bukeye nzi impano nyinshi cyane ziri hano i Musanze ariko baba barakoze ari izi Kigali cyangwa ari izi Rubavu ariko ntiwajye muri mu ntangiriro zabo ngo bamenye ngo bavuye hehe bageze hehe ya Musanze ahubwo ndavugana ngiye uyu munsi kabisa congrats kuri bo kabisa nabo nabo bigaragaza neza ku ruhando ngo mu Rwanda ndetse no mahanga uko bigaragara bagiye kuba bazamuka cyane nk'ubu ngubu dufite abantu benshi cyane nawe urabizi neza ati showbiz ya Musanze yateye imbere hari urwego bimaze kugeraho nibura uyu munsi wa none niba umuntu ashaka gutegura igitaramo tukabona ama companies atandukanye ageze muri ane yemeye gutera inkunga ibyo bikorwa uyu munsi wa none bigaragaza urwego na carte ibintu bimaze kugeraho twitege iki muri Musanze sasa rero nk'umushoramari mu minsi iri imbere nk'umushoramari nawe bivuze cyane Penda Africa natangiye mbivuga nubwo ari ikigo kifasha abantu kujya kwiga cyangwa kwivuza mu mahanga iyo ubona tujye muri showbiz nuko tuba tubona benshi mu batugana baba bavuga ngo dukeneye kujya kwiga hanze bijyanye no guteza imbere impano showbiz ibintu bya sport ibintu by'umuziki urumva ko bigaragara yuko hari urwego byavuye hari n'urundi bigezeho tubone kubashimira nizere ko Penda Africa kwa gatanu tuzahora tariki 6 z'ukwezi kwa 12 ikirori cyahiye twese twambaye kuteri turi kubyina ariko
Ntabashishikariza kabisa kuzaza mu b'imbere kugira ngo utazashirwa na zimwe muri service n'izindi package twabategure kuri uwo munsi azipenda Africa's Smart Services. Wowe uteza amatwi mbibutse ko duhetse kugihuye ekuteri zidushiriraho abantu babore ekuteri abafana babore ekuteri bari baje mu gitaramo. Muzazinduke mugura amatiket bikiri kare ndatekereza Fidele yagiye kubitubwiraho niba baratangiye kuyagurisha. Penda Africa tubashimire mwebwe mwatubwiye ko ari ahantu mugiye kujya intengeye kuyakiraho zahabu mwebwe nabarekura mwari muri kumwanga muri kwihuta cyane. Mwakoze kwitabira mu butumire bwacu. Mu mwanya hari umuntu nabonye n'umuhanzi akaba aririmba indirimbo z'umuco gakondo ari no mu marushanwa ya Rudasumbwa afite n'ikamba ry'abamista. Ndaza kumwereka abantu badukurikiye mu munota umwe Fidele manzi utubwire gatoya utubwire kuri kamere ku kintu kerekeye amatiketi ari kugurishirizwa hese ari kugura ngaya. Urakoze cyane Jado. Aho hantu nagaruka kuri icyo kintu wari uvuze cy'uko ama ekuteri ngo yigeze gushira ku bantu sinzi ibyo wari uvuze. Yarashize ihuye. Twebwe twateganije ama ekuteri ahwanye n'abantu twemerewe hano. Hanyuma dushyiraho n'ama ekuteri ari extra ku ruhande tuyabookinga ku ruhande. Ariko ashobora kuzifashishwa bitewe nda na ekuteri yagize ikibazo ya reserve kwa. Ndumva rero ama ekuteri ku bantu bazaba bitabiri hano atazabura. Ukijyanye n'amatike amatike yatangiye kugurishwa. Ari umuntu umwe nganzanira agatabo k'amatike tunayabereke ukuntu ameze. Yego. Amatike twayasanga hano mu mujyi kuri amikusi. Amikusi hari shop y'inkweto iri ku ruhande kuri la flow ya kabiri bita Modern Store. Iyo Modern Store nayo ni shop y'inkweto nayo turakorana cyane. Niho amatike yacu abarizwa. Uyashaka yareba hari umutipe uhakora bita Shema. Hari na nimero kuri ticket ushobora guhamagara. Uramutse ari nka mugenzi wawe yikuze bahe nimero bashobora kuguraho tike n'umuntu uri cyara kavati na bookinge tike Musanze nzazanye ifate. Hari nimero ni 07788263263. Ndasubiramo ni 07788263263. Ndabona gatabo kama tiketi ya kaje uratwereke ya 5 utwereke 10,000 nibahe ni 50,000 nayo itwereke. nari narasoza ku aho mwasanga amatike. Na hano kuri site ahantu ikirori kizabera. Mwaye hasanga. Ariko urambabarira gatanu twe twazanye amatike y'5,000. Urabona ko batangiye no kuyagura urabona umuvandimwe yayaciye yayamaze. Hasigaye make yakwiye amatike kabisa ayangaya niyo y'5,000 asigaye. Ari nayo bari gusanga ahangaha aho ya VIP 10,000. Ari aho hantu twari tubabwiye kuri Modern Store uriya muhanda ugiye muri gare Katrengo ni Musanze Silent Disco ko handi kubonaho DJ Cyusa, DJ MC Pato, DJ Yank, DJ Big, DJ wundi bamwita DJ Lee. Hariho na nimero ngo ni 0788270,470. Nizo zikurikiye. Iza kabiri ni 0788632,332. Harimo kashe na tini namba ngo ni Shilelayo Company. N'abantu baduteguriye design y'amatike barana bafatanije n'umuvandimwe kabisa nawe ndamwemera cyane design Dylan cyangwa se Jarik. Nibo bantu bafatanije kugira ngo batugezeho iyo print out y'amatike. Dushimiye Dylan numwe mu bantu bahagaze neza ku mashusho ku mafoto mu kudesigninga mu karere ka Musanze. Twakiri cyamamare muri sinema nyarwanda akaba n'umuhanzi yitwa Zahabu Zahakariho. Ngiye kugwa amasegonda nka 30 urarikira abantu tubwire show biz ya Musanze abantu basanzwe bakuze mumeze mute mumeze wiyamari ni bya kinyarwanda ahangaho undi uri muhe gahunda akomeye mikorofone ubu ndi muri gahunda y'umuco
cyane rwose. Uri kwitegura amarushanwa ameze ute? Ya ndi kwitegura irushanwa rya Rudasumbwa w'umuco. Bano muri East Africa. Oni numwe mu bantu bafite ikamba rya Mr. Mr. Kitenge Tenge. Yo muri ko. Kwata tan. Za urumwe mu bakinyi ba filme, urumwe mu bashusha rugambo, urumwe mu banyabirori. Imunsi wa gatano hano hazabera disco sank party izabirimo umushuti wanje, nimbaho ni umushuti wanje, ni umushuti wanje cyusa, nabandi ba DJs batandukanye, DJ Big, DJ Lee, DJ Young. Kiro zakibonekamo cyangwa nta makuru ni mashya. Bon, bien sûr nzakibonekamo cyane kuko ni ubwa mbere nzabangiye muri San Disco. Kuba zikunda kuba nahari dibizi cyane ariko iyi niyo sanin disco kabisa niteguye kuzabonekamo. Abantu bababwira iki rero baduteze amatwi kuri uyu munsi wa none kugira ngo iyi disco silent party zaburimo bazayitabira ari benshi, yaba bagukurikira kuri Instagram, abagukurikira kuri Facebook ni ku zindi platform zawe. Bo icya mbere nababwira ni ukubararika, kubararika Ima ndabizi bizagenda neza, bareke dushyigikire showbiz ya hano Musanze, bareke tujye Kigali, reka tunibaze na hano Musanze twatwike kabisa twashubi. Alright, muri kumwe na Iris Rwanda ku bufatanye na Urugano Virunga Paris iherereye mu Kizungu, turi kumwe na Susa Garden Restaurant iherereye nayo mu Kizungu hasi muri Susa, ukeneye kuryama ukagubwa neza gana Susa Garden, gana Lipia Restaurant iri mu mugi rwagati hafi na ADPR Muhoza, gana teacher shop ni umucuruzi mwiza ucuruza imyenda y'abakobwa muri Goyiko muri gatanu, ugane Bosco Design acuruza yambika bage abasore n'abapapa, mugane muri Goyiko muri kane, ubundi buri kintu cyose kirusheho kugenda neza. Ikindi ngwino ugure akabanga agashya akarabo kuri Nyirangarama, ibintu byose birusheho kugenda neza, bibe utamu utamu akarabo wagatura sheri wawe wagatahana mu rugo ukagahereza umwana wawe, ubundi ibintu byose bikagenda sawa sawa wa mugani wa si merodi zahabu za mpyanze n'umwere cyi foto amaye gutya ntaragira ngo akoze ubukwe inde mpyanze wa ya arabiza igikorwa ndimo arabiza neza cyane ajya ramugira je sinamufite cyane ko ndakuze nago ndumwana. Yes, dushimire zabu cyane. Niba hari ikintu kiri ku mutima wawe wabwira abantu baguteze amatwi, ntabwo tugutindana cyane kuri wari uri mu bindi bikorwa, wababwira ubundi tukakubohora. Bo icya mbere ni ukubashishikariza ko kuwa gatanu ko izaba ari ingoma tuzabure muri silent disco. Icyo nicyo nababwira. Ikindi ni uko bitegure kunshyigikira muri irushanwa rya Mr. Culture, nzababwire ko bizagenda bazantore bazashyigikira amaboko yabo ndayakeneye. Ikindi bitege tariki esheshatu, ikindi bitege itandatu iyo cy'urukundo kigiye kuza kabisa, turi gutwika tabona ko twahinduye rero nayo bayitegure cyane, bazigama amamega menshi yo kujya bareba. Turaje twike. Uzabona umufashoni ni umwe mu bantu wagaragaye neza mu gitaramo cya Bianca ari mu mideli Kigali, ibinyamakuru birandika koko abandi baravuga. Uyumvise ute nyuma ya kiriya gitaramo? Bon, niyumvise bikomeye, niyumvise bidasanzwe, ni ibintu byaryoheye umutima wanjye, ni ibintu byamvanye hasi ibintu nzamuna hejuru. Kuvaho nabonye publiki nyinshi, mbona inshuti nyinshi, mbona abantu banyiyambaza mu kwamamaza, so rero ni ibintu byamfashije cyane, nishimiye.